ntago abahanzi dukize mani dukize mu bitekerezo ariko mu mafaranga ntago dukize ariko hari ukuntu usanga nyine bakoranye indirimbo n'umuntu wenda ashobora kuba kurusha n'akazina birashoboka abantu ugasanga muvuze ngo mugiye gufata amashusho y'indirimbo akakugora ukibaza iyi ndirimbo twayikodinze urumva ari mbi iyi ndirimbo se byibuze kandi noneho ya ndirimbo wayikora yabona amashusho wenda indirimbo ntabwo yatekerezaga hiti izagira ahubwo akajya ajya ku ruhande akavuga ngo uyu murezi ngo yanze kunshyira muri video ye ariko abantu bo ntibamenye icyatumye iyo ndirimbo isohoka wa muntu atarimo tuba duteruriye kino kiganiro tugatanga ibitekerezo bitandukanye kugira ngo duhindure imitekerereze n'uburyo abantu babonagamo ibintu ni impinduramatwara mu muziki wacu turi gukora birazenguruka ariko bikarangira nubwo tubikorera abantu tubikorera abafana ariko nitwe ubwacu tubanza gukunda bya bintu twakoze rero kuvuga ngo studio runaka nta studio runaka nyine ya danje hari ahubwo igihari ni iki ni promotion izaturuka he aha bakunzi bahori wacu TV nongeye ubasuhuza nta wundi n'uyu mureba nkuko bisanzwe ari wegewe Rutikanga by'umwihariko nkaba ndi kumwe na wa musore muhora mutegereje wa musore ntajya nkunda kuvuga mu izina reka we abibwire mpora nkukumbuye umunsi ku wundi simbimenyere umutima urakiza ntibaza igihe nguze ngo muheke muhembe nguhe urukundo ukwiye mugira umweru kumbi tubeho ntabyimbeho yiyo nino nkufubikura urambye murambagize mutambagize umutima wanjye itetero utuze ko wowe duhuje ubu nkubuze nabo wande nkundira ndangamira ntambira ngabira nyibera iruhande Jaden the rapper shenge ndindi shege neza cyane ariko abaraperi muri bitangaza koko cyane rwose yes bakunze bari wacu TV rero mwamwiyumviye Jaden the rapper yego ikiganiro twakoze ubushize rwose cyari kiryoshye ariko twarahiye muri ya mvugo y'ubu oya ntacyo ko aryoha asubiwemo se yaryoha asubiwemo ariko rata amagambo araryoha ataryoha ngo nta gisangirwa nk'amagambo ngo aryoha asubiwemo urumva ikintu umuntu akwigisha ngo ntibavuga bavuga hafi sigaho bavuga cyangwa umuntu akarakazwa nuko ntacyo wamubwiye abantu dukunda amagambo kweri cyane niyo tugeze rega amagambo araryoha amagambo ni umuti ubuzima bwubakiye ku magambo nyine iyo bijyanye n'ibitekerezo utavuze nyine buriya ngo igicucu kiri mu banyabwenge iyo gicecetse ushobora gutekereza ko nacyo nyine kizi ubwenge cyane ariko rero iyo uvuze batavuga ati kumbe ni uku nguku oya ntabwo urabona umuntu se wambaye neza wikwije wiyubashye ariko yavuga akavuga aya nyakurekwa ni hatari wa mugabo uzi icyo bita kuvuga aya nyakurekwa ntabyo nzi ubwo mbwira ni ibiki baba we ni bimwe nyine umuntu avuga ukabona buri wese arasesemwe bamwe bagatangira kuryaniza ariko nk'ubu iki kivuze ibiki cyaho ibyo bibaho cyane bibaho ukaba witeguye ko agiye gutanga igitekerezo giteye ubwoba wewe ni hatari reka dukomeze ako kari agaciyemo nagaciyemo kabisa ubushize ikiganiro kitagenze neza ikijyanye na sound cyaradupfanye ikijyanye n'amajwi mbega n'ibyuma byadutengushye ariko ibyuma byaradutengushye biba ngombwa ko dusubiramo ariko twebwe turahari nta kibazo kandi ibyo dukora ni ibyacu ntabwo tubishakisha ntabwo tubitira turabifite birahari aha reka rutumara amatsiko abakurikiye hori wacu TV ubushize twarimo tuganira ku bintu bijyanye no kuba abahanzi bashobora kuba bakorera hamwe bagakora ibintu bitandukanye bahuriyeho ariko kandi bitavuze ko hari uwakwinjira mu bikorwa by'undi yego
buri wese abahanzi bashobora gukorana ariko buri wese kandi akora ibye ari mu bye. ariko nubwo abenshi batarabyumva ariko reka mu kanya turaza tubaganirira, benshi baragenda barushaho kubyumva, babishobora badukurikire kandi bakomeze bakore subscribe batarayikora, bakore like, bakore share n'ibindi byose, kandi comment tuba tuzikeneye kugira ngo tubashe gukosora mu byo dukora. Buriya ngo ntawe ukora ibintu ngo bibe byiza haha. Yego akajambo haha urakazi? nakumvise. Aha, muri make rero mbere yuko dukomeza icyo kiganiro tubabwira uburyo twagize igitekerezo cyo kuba twahuza ibihangano, by'umwihariko mbere na mbere ku banyamuziki tugahuza indirimbo tugakora album duhuriyeho. Yego. Mbere yuko tubyinjiramo neza reka mbanze nkubaze, hari ibibazo nifuzaga kuba nakubaza ukaba wasobanurira abakunzi bawe ndetse n'abakunzi bawe Iwacu TV by'umwihariko, kandi kugira ngo tugere naho gufata igitekerezo cyo kuba twahuza ibihangano tukaba twakora album imwe, ariko si no kuvuga ngo ni umuziki gusa, n'abandi bakora ibintu bitandukanye nabo turabakeneye kugira ngo dufatanye dukorere hamwe turebe ko twakwikura mu twavuga ko ari urujijo, twavuga ko ari iki, ubona dukora gutubona no kwikura mu bukene. Urumva no kwikura mu bukene, ahubwo twe icyo tugiye gukora turabakura mu rujijo, tubaha amakuru nyine ajyanye n'ibyifuzo byabo, kuko nubwo tuba twagize icyo gitekerezo ariko usanga harimo n'abandi bagiye bavuga ati se ibi bintu koko birashoboka, none se byakorwa mu buhe buryo. Urumva tuje kubakuriraho icyo gihe kugira ngo nyine basobanukirwe, noneho n'ufite ikibazo ajya muri commentaire abaze. Ndibaza ikiganiro cy'ushize kitagenze neza kubera amajwi, twari twatanzemo nimero ya telefone batubonaho, dutangamo na email. Ndibaza n'ubundi turaza kongera tubisubiremo bitewe n'umwanya dufite. Yego. Jaden Nudorapa rero tutabatindiye, reka nkubaze ikibazo cya mbere kiragira kiti. Ese ubona umuziki ukora hari icyo uzakugezaho? Oya cyane rwose. Banakingejeje kuko utarakingejejeho ntabwo twaba turi gukora ikiganiro nk'iki ngiki bijyanye n'umuziki. Ruracyari urugendo, nk'uko bavuga ngo nta uvuka ngo yuzure ingobyi. Ntabwo mvuze ko ariko tukivuka mu muziki, ariko bitewe n'aho tugeze n'igihe tumaze n'ibyo n'aho duteganya kugera, turacyafite imbaraga nkeya bijyanye n'ubushobozi mu mafaranga na kwa kuntu gushyira hamwe nyine usanga bisa nkaho bikigoranye. Kuko uzarebe nk'indirimbo nyinshi cyangwa se zimwe mu zo ngiye nagiye nkora zijyanye n'amakorabo, nizo zagiye zitanga umusaruro kuruta uko nakora iziri solo, izi zanjye ku giti cyanjye. Ntabwo bivuze ko wowe ubwawe ku giti cyawe udashoboye, ariko bihita bikwereka ko iyo uhuje imbaraga, uhuje amaboko n'abandi, bitanga umusaruro. Kuko urumva njyewe niba nkoranye indirimbo nawe nkakorana indirimbo n'abantu babiri batatu, muri ba bantu batatu buri wese bagiye afite umufana we. Noneho abafana bose iyo tubahurije hamwe kuri cya gihangano kimwe, ntabwo nibyo twavuze ubushize, ntabwo umuntu akunda wowe ahubwo akunda icyo mwakoze. Ba bantu twakoranye bigatuma buri wese yumva afite inshingano z'uko cya gihangano kigomba kugera kure hashoboka. Kubera iki? Aravuga ati harimo ukuboko kwanjye, undi nawe ati harimo ukuboko kwanjye, buri wese akabikora. N'ikintu bavuze nyine cyo gusenyera umugozi umwe, buri wese ashyiramo akaboko ke asunike hariya, umwe acishe iburyo ibumoso hejuru hasi, ku buryo usanga imbaraga cya gihangano cyagize bizaruta kwa kwihiringa. Reka mbisobanure mu magambo makeya kugira ngo tutizima mu magambo. Ngo niba dukoze indirimbo turi abantu batatu cyangwa bane, niyo bwa finance mu buryo bw'amafaranga, amafaranga tuzashoramo ntabwo ari makeya, ariko ni tuba twashyize hamwe buri wese yazanye umugabane we, ntabwo bizangana n'uko umuntu yafata 50,000 ku giti cye akajya kwishyura indirimbo. Ni kakana twakunze kugenda tugarukaho ubumwe n'imbaraga. Mu gihe cyose twashyize hamwe, twakoreye hamwe, ya album twayihuriyeho, ndibaza ko ibintu bizagenda neza kurushaho, bizagira imbaraga kuruta uko njyewe nakoraga ikintu njyenyine ku giti. Yego. Naho ibyo warubaje rero ngo ubona bizangeza ku cyase, muri make hari icyo wagezeho? Aho icyizere kiranahari kandi hari icyo nagezeho. Yego. Hanyuma waruvuze uti
uburyo wari usobanuye uburyo dushobora gukorera hamwe uburyo abantu bashobora guhuza imbaraga yenda bagahurira nko ku ndirimbo imwe yego aho nibyo ni byiza ariko nanjye yenda icyo nagira ngo nkebureho abantu gato by'umwihariko abakora umuziki hari ukuntu akenshi ukunze gusanga abantu bakora umuziki avuga ati yenda niba umubwiye uti dukorana indirimbo umwe akavuga ati hoya tujye muri studio iyi n'iyi niyo ya danje iyi n'iyi niyo sawa mbega noneho ukumva ibyo gukora ibya studio gukoreramo byavaho hakavamo ngo ninde uzadukorera video niba atari kanaka ntibizashoboka ese wowe nk'icyo kintu ukibona ute ubona nta kintu bishobora no kuba byadindizaho mu bijyanye n'ibikorwa n'imikorere buriya impamvu tuba duteruriye kino kiganiro tugatanga ibitekerezo bitandukanye no kugira ngo duhindure imitekerereze n'uburyo abantu babonagamo ibintu ni impinduramatwara mu muziki wacu turi gukora birazenguruka ariko bikarangira nubwo tubikorera abantu tubikorera abafana ariko nitwe ubwacu tubanza gukunda bya bintu twakoze rero kuvuga ngo studio runaka nta studio runaka nyine ya danje ihari ahubwo igihari ni iki ni promotion izaturuka he muri ya studio wenda ibyo birashoboka ariko iyo promotion nanone izadepanda ku mufuka ku bwa bushobozi mwebwe muri gukorana icyo kintu ubwa bushobozi mwe mwifitemo nibwo buzakuvuga ngo turajya kureba video maker runaka turajya kureba producer runaka ariko bitakunyeho ko n'ubundi aho mwakorera hose n'imbaraga nge ntabwo numva ko mwazishyira kwa producer runaka aho mwakazishyize muri promotion kuko dufata urugero rw'igicuruzwa gishobora kuba atari ko ari ikintu cyahatari atari ko cyangwa se mu byo kurya atari ko ari ibintu biryoshye ahubwo kwa kundi bacyamamaje cyane birangira noneho abantu bose bumva ko cya kintu ko kigize gute kiryoshye kinahumura kiryoshye gihumura kimeze neza aho ugasanga n'ubundi niko kantu twavuze ubushize tuvuga ngo abantu benshi bakunda kujya gutinya guhahira mu alimentation ibintu byabo birahenda cyangwa bigize bite cyangwa se bakabitaka ngo biraryoha kandi mu by'ukuri cya kintu baguze muri alimentation kirasa n'icyo bari kugura mu iduka iwabo muri butike zo muri quartier sibyo yego byose ni ikibira turuka kuri promotion cya gihangano tugikora tugihurizaho imbaraga cyangwa tugafata ya album nyine tugiye guhuriraho twayishyiraho imbaraga tukazishyira muri promotion buri wese urumva zabashyizemo iki ukuboko kwe yazanye cya gihangano cye gihari none tuvuge ngo niba turi abantu 10 duhuriye kuri album gukora icyo gitaramo buri muntu wese azagenda azana umufana we ku ruhande reka nabo bashobora no kugutera inkunga bashobora kuza baje gukonsoma wenda aho mwakorera ibyo bitaramo tugashyira n'akagaseke ko kugira ngo ntabwo abahanzi dukize mani dukize mu bitekerezo ariko mu mafaranga ntabwo dukize abahanzi ubundi ngewe mbafata nk'abakozi b'Imana yego abantu batakaza kenshi ubushobozi bwabo baravunika bashakisha ubushobozi bakabushora mu bindi bintu kandi byubaka abantu batandukanye yego niyo mpamvu rero ngiye buriya abahanzi mbafata nk'abakozi b'Imana bakwiye gufashwa ariko nanone ntabwo bakwiye gusabiriza inkunga ntabwo gusabiriza kuko n'ubundi uwo muntu waje aho ngaho yaje kubera ko hari icyo mwakoze yego namwe mutagikoze ntacyo yabaza kureba cyangwa kumva narivuze ni nk'uko ashobora kuza agakonsoma ashobora no kugira gutya niba yapanze ku by'ibihumbi 10 agakuramo 1000 n'ubundi muri bya bihumbi 10 akakibaho uzi impamvu mvuze gutyo yego hari ukuntu twari dukora ibitaramo mu minsi yashize ukuntu ugiye nko kuri stage umuntu afashe inzoga nka 30 zose araje aziteretse kuri stage yego ayo ni amafaranga ariko nyirakabari we ntabwo ari ufate za nzoga ngo agusubize amafaranga oya sibyo kandi nabuze inzoga ntabwo uri buzinywe kandi ntiwemerewe no kuzisohokana ngo ujye kuzigurisha ahandi icyo navuga rero ni iki urashobora kuvuga ngo aho kugira ngo mfate za nzoga nziho uyu muntu cyangwa cyo kunywa reka muhe n'amafaranga cash cyangwa se kanashyira no kuri momo yawe nta kibazo nicyo kintu nasobanuragamo noneho ubwo bushobozi bubonetse ya contribution urumva deja mwatangiye kugira kwigira none mwamwa ngo niba turi abantu 10 tugiye kwikoramo ikimina tutangire turemeranirane yes oya kuremeranirana nta n'ikindi bidusaba ni ukubikura mu bushobozi bwacu yego muri za mpano zigiye zitandukanye yego
icyo dusabwa gusa ni ukwitanga no kwitangira ibyo dukora, no kubanza ukabikunda ukumva udakunda ibintu byawe wakoze ntabwo uzajya kubikundisha undi. Noneho hari n'ukuntu nyine sinzi nakavugaho, ariko hari ukuntu usanga nyine bakoranye indirimbo n'umuntu wenda ashobora kuba kurusha n'akazina, birashoboka. Abantu ugasanga navuze ngo mugiye gufata amashusho y'indirimbo akakugora ukibaza iyi ndirimbo twayikodinze wumva ari mbi. Iyi ndirimbo se byibuze kandi noneho ya ndirimbo wayikora yabona amashusho wenda indirimbo ntabwo yatekerezaga hit izagira, ahubwo akajya ajya ku ruhande akavuga ngo uyu murezi ngo yanze kunshyira muri video ye, ariko abantu bo ntibamenye icyatumye iyo ndirimbo isohoka wa muntu atarimo. Cyangwa se akavuga ati jyewe uyu mupeti twakoranye indirimbo nimukubita amashusho ndabamuhaye hit kundusha, akagenda agashutinga ibintu yirukanka ahita byaporodinga vuba mwajya no muri interview n'urugero nko kuri radio naho cyangwa ku gitangazamakuru cyangwa yanakuvugamo ko nawe washyizemo ukuboko kwawe, washyizemo imbaraga zawe muri ya ndirimbo. Urumva rero icyo kintu nicyo tugomba kubanza kugira gute, nicyo dusa nkaho tugiye guhindura. Okay, aho ngaho yego utagiye kure, muri make byagiye bikunda kugaragara. Nk'ubu urugero jye nawe tugakorana indirimbo, twamara gukorana indirimbo, yenda indirimbo ni yawe, we wasabye ko nagufasha nkayiririmbamo. Yego. Noneho warangiza byarangira ya ndirimbo yenda bitewe n'izina afite nge nkayiyitirira. Yego. Nkatangira kujya ku ma stage nyiririmba, yenda kubera ko gihari izina afite wowe hari ntaho uragera. Bagatangira kumpamagara mu biganiro ku maradiyo cyangwa ku mateleviziyo, nagerayo indirimbo nkayita iyanjye kandi ari yawe. Yego. Simbe nanavuga ko wowe twanafatanyije je nk'ivu. Ariko bigomba guhinduka, bizanahinduka. Icyizere kirahari nyine, kandi icyiza nuko abo tubwira bafite amatwi bumva. Yego. Ariko se tugarutse inyuma gato, ubona nkaho ngaho umuntu aramutse agize gutya agafata tuvuge nk'indirimbo ibihuriweho n'abantu. Yego. Ni ibitekerezo turimo dutanga. N'umunyamakuru niba aguhaye interview, byakabaye byiza buri hari n'amasezerano ufitanye n'umuntu mwakoranye iyo ndirimbo, aho kugira ngo ufate igihangano kitari cyawe ugenda ukiyitirire. Je numva indirimbo abantu bahuriyeho n'umunyamakuru akwiye kuyibaza uwo barimo bakorana ikiganiro, akayimubaza ariko anamubaza uwo muntu turi kumva ninde afite uruhare ruhe muri iyo ndirimbo. Ni uruhare ki yabigizemo kugira ngo isohoke. Yego. Okay, Jayden Dorapa, ndabona uko tugenda burya igihe n'ubusa. Ibibazo nateganyije kukubaza hano ni ibibazo bigera muri 10 na bingahe. Yego. Ariko ndabona iminota yagenwe irangiye tukiri ku kibazo kimwe, ariko nabyo kandi ndumva nta kintu bitwaye. Nabwo ndumva biranasobanutse neza, umuntu arabasha gukurikirana ikibazo ku kindi. Yego. Yumve ijambo kurindi. Yumve ahava igisubizo. Nukuvuga ngo ku kibazo nkubajije no mu byo tuganiriye tubonye ko mu gihe umuntu yakoranye n'undi ndirimbo bakwiye kugirana amasezerano. Ni nabyo rwose. Ikindi nanone kikwiye kugaragara muri promotion nuko umuntu atakwiye kwiringira ngo promotion umuntu aherere mu kuvuga ngo nzavugwa nande, kuki iki kinyamakuru runaka kitamvuga, kuki umunyamakuru runaka atamvuga. Jewe ikintu mbona abantu uramutse ukoze n'indirimbo yawe warangiza ugakora publicité nkuko ibindi bicuruzwa byose bikorerwa publicité, wowe ugatwara publicité yawe kuri radio ukavuga uti iyi publicité ndashaka muyintirira mu gihe kingana gutya mukanumvikana nyine nkuko izindi zose bazitambutse. Ukavuga uti jewe Jayden Dorapa na sohoye indirimbo, mbega ugakora publicité ukangurira abumva icyo gitangazamakuru, niba ari radio ukavuga uti ndashaka ko iyi ndirimbo muyisabe muyumva. Ibyo biroroshye. Radio ukayishyura nkuko wakwishyura publicité y'ikindi kintu, nkuko abantu bamamaza inyanya cyangwa ikindi kiribwa.
icyo bakonsoma se ni iki nyine urumva rega nawe icyo ucuruza baragikonsoma kandi ikibazo iyo bagikonsomye ntunamenye bagikonsomye abo ari bo ariko byakabaye byiza nyine wa mugani icyo gihe ibintu bigenze bityo urumva igihangano kiba gisa nkaho nanone kigize gute gishinganishije ikindi nta muntu ushobora kuza kukiyitirira no muri iyo publicité wagakoze hakabaye hajyamo nyine ba bantu koko n'abantu bakigize muri kugira ngo gisohoke hatatazajya n'uzaza uvuga ngo nk'icyo kintu cyabose kibaye n'abamamyi b'ibihangano bakabishyira ku ma YouTube channel yabo icyo kintu ntabwo yajya kumva ko wacyamamaje gutyo ngo ajye gukora ikosa ryo gukora icyahangana hari ibintu byinshi cyane byakumira. Okay, Jaden Dorapare Kambe nkusezeho urakoze cyane reka tugaruke mu kanya mu kindi kiganiro. Sawa murakoze. Ubwo turaba turi ku kindi kibazo kitari cyo ngicyo. Ku bindi bibazo ahubwo. Sawa urakoze cyane. Sawa. Yego. Sawa.